Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Haluka. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda ati, iyo mubonye igicu giturutse iburengerazuba muhita muvuga muti imvura iraza kugwa, kandi bikaba. Niyo mubonye umuyaga uhushye uturutse mu majyepfo muravuga muti haraza kuba ubushyuhe, kandi bikaba. Mwandyarya mwe musobanukirwa n'ibyo munsi n'ibyo mu kirere, niki gituma mudasobanukirwa n'iby'iki gihe? Kuki mutabona ubwanyu icyo mukwiye gukora? Nuko rero nujyana n'umuburanyi wawe igihe agiye kukurega, gerageza kwigorora nawe mukiri mu nzira, hato ataguteza umucamanza nawe akakugabiza umurinzi w'uburoko ngo agufunge. Ndabikubwiye ntuzafungurwa utishyuye kugeza ku isenge rya nyuma. Iyi ni Ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, nk'uko twabirarikiwe n'umushumba wacu Papa Francisco, uyu wa gatanu wabaye umunsi wo gusenga dusaba amahoro mu gihugu cya Israheli na Palestina. Tuzi ko imirwano ikomeye cyane, wabaye umunsi wo kwihana bifite icyo bivuze, wabaye umunsi wo gusiba kurya, wabaye umunsi wo gushengera Yesu Kristo mu Karisitiya, umunsi wo kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya mu isengesho rya Rozari tuzi rifite imbaraga nyinshi zo guhashya se ikibi. None dushoje n'iki gitambo cyo Karisitiya kitwibutsa urupfu n'izuka bya Yesu Kristo. Yesu Kristo koko yatsinze urupfu, yatsinze inzangano, atsinda ikibi cyose. Ariko rero imbere y'iyi ntambara turasa naho ntacyo dushoboye, imbere y'intwaro za kirimbuzi, imbere y'umugambi w'umujinya no kurwana no kurimburana, imbere y'ubushyamirane n'inzika biganje muri kiriya gihugu cya Israheli na Palestina, imbere y'ubwihebe bwa benshi kubera iyi ntambara ivutse kandi ikaba isa n'ifite ubukana bwinshi, imbere yo kumva ko ntacyo dushoboye. Ese nibyo koko ntacyo dushoboye? Icyo dushoboye mbere na mbere ni igikomeye, ni ugusenga. Tugomba gusenga Roho Mutagatifu kugira ngo amahoro aturuka ku Mana aganze mu ndiba z'imitima y'abarwana bose. Nk'uko Mutagatifu Nikola wa Fulwa bivuga, amahoro aturuka ku Mana kuko Imana ari nyiramahoro. Igitangaje kandi kibabaje nuko iyi ntambara ubu bushyamirane buri hagati y'abavandimwe n'abana b'Imana imwe, bose biyita abana ba Israheli, bose bakarahira
mu izina ry'Imana ya Yesu Kristo. Abayisilamu bati Allah, Abayisiraheli bati Yave cyangwa Yehova. Iyo ni Imana ya Aburahamu na Isaac, bose birahira. Dusabe rero bavandimwe, kugira ngo imitima y'abayoboye imirwano y'abashyamiranye ibone inzira y'amahoro binyuze muri Roho Mutagatifu, muri Roho w'Imana twese twahawe muri batisimo. Isengesho dukora none ni ubutumwa bwacu, ni ubutumwa bwacu bwa gisaserdoti. Isengesho risaba twarihawe muri batisimo, kandi tukadusangiye na Yesu Kristo uwo murimo wo gutura isi yose nyagasani, tukaba dusabwa kuyisabira rimwe na rimwe cyangwa se kenshi na kenshi. Ntabwo tumenya neza agaciro k'iryo sengesho risaba twahawe muri batisimo. Imana yifuje kudusangiza uwo murimo wo gusabira isi wa Yesu Kristo. Dufite uwo murimo wa Yesu Kristo wo gusabira isi. Iryo sengesho rishingira mbere na mbere ku mbaraga za Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ni we uyobora isengesho ryacu, ni we mutware wacu. Iryo sengesho rigomba gutangira iteka ryose twiyambaza Roho Mutagatifu. Ni isengesho kandi rigomba gushakashaka ugushaka kw'Imana. Uko gushakashaka ugushaka kw'Imana kugomba kugushingira kureka ibitekerezo byacu bya muntu, imishinga yacu yose ndetse n'impungenge twagira, kugira ngo duhe umwanya ugushaka kw'Imana. Ibyo bigakorwa mu kwemera, mu kwizera, kwizera ko Imana ari isumba byose, ari yo ishoboye byose, kandi ko yumva isengesho ryacu. Tukabikora kandi bituvuye ku mutima, atari bituri ku munwa gusa. Tukishyira mu mwanya w'abababaye, tukishyira mu mwanya w'abari mu kaga. Twabyumvise mu kanya barabitubwiye ko tugomba kugira uwo mutima, compassion, miséricorde, kwemera kubabara, kubabarana n'abababara. Tukemera ubabare bwabo bukadukora ku mutima, kugira ngo tugire icyo dukora. Tukemera gutwara, guheka umutwaro wabo, tukamenya ibikomere byabo natwe bikaba ibyacu. Mutagatifu Paulo mu ibaruwa yandikiye Abanyakorinti ni ibaruwa ya kabiri niwagize ati, ninde wacogoye nanjye sincika intege, ninde wikubise hasi maze nanjye simpungabane. Ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti ibaruwa ya kabiri umutwe wa 11 umurongo wa 28 n'uwa 29. Ariko kandi ni isengesho tugomba gukora twunze ubumwe, ntabwo tugomba kurikora natwe ubwacu twifitemo amacakubiri n'amahara kwinshi. Tugomba kuba twiyunze n'abavandimwe bacu bari hirya no hino, kugira ngo ubwo bumwe nabwo butubere imbaraga, kugira ngo tudacika intege muri uru rugendo rw'isengesho. Dukomere rero kuri iryo sengesho. Iri sengesho twarikoze kandi mu gusiba kurya. Papa yari yabidusabye. Tuzi ukuntu gusiba kurya
biha imbaraga isengesho ryacu. Muribuka igihe Yesu yari amaze kwirukana Sekibi, yari yahanze ku muntu intumwa ze zananiwe, maze ziza kumubaza ziti niki cyatumye twebwe tudashobora kwirukana Sekiburiya. Arabasubiza ati bene ziriya roho mbi zirukanwa no gusiba kurya no gusenga. Sekibi ubo w'intambara tumutsindishe uko gusiba kurya no gusenga. Ngiyo inkunga y'ibanze tugomba gutanga tudasibiye n'iyindi. Igihe batubwira ko hari igikenewe cy'umwihariko, tujye duhora twiteguye natwe kwigomwa n'icyari kidutunze n'icyari kiduhagaritse, kugira ngo tugoboke aba bari mu kaga k'intambara. Hari intera ya gatatu yo kugira icyo dukora imbere y'iyo ntambara, tubona iturenze, tubona ntacyo twayikoraho kuko ifite byinshi bikomeye. Indi ntwaro ya gatatu ni uguhinduka kwa buri wese muri twebwe, kugira ngo duhimbunduke umusemburo w'amahoro. Ntabwo isengesho ryacu rizumvikana, ntabwo isengesho ryacu rizakirwa igihe natwe ubwacu tutiyubatsemo amahoro cyangwa ngo twubake amahoro aho turi. Nguko uguhinduka tugomba gutangira, tugomba gutangiza, ariko kandi natwe twihereyeho. Amahoro tuvuga ntabwo ari igihe hatari intambara gusa, ahubwo amahoro twumve ko mbere na mbere ari impano y'Imana. Ayo mahoro niyo mpano ya mbere Yesu Kristo yaduhaye, niyo mpano ya mbere yahaye isi. Muribuka igihe azutse yashuhuje intumwa ze agira ati nimugira amahoro. Shalom niryo jambo rya mbere yavuze ahumuriza intumwa ze. Ayo mahoro nicyo cyerekezo cy'urugendo rwa muntu hano ku isi. Tuzagira amahoro by'ukuri igihe tuzaba twatashye iwacu mu ijuru. Imana iradushakira amahoro, ishakira amahoro umuryango wayo, kandi yaduhaye amahoro muri Yesu Kristo, kuko niwe mahoro yacu. Kuko Yesu Kristo yunze byuzuye abantu n'Imana Data. Igihe twamamaza ivanjiri dusaba amahoro kubo duhuye nabo bose, tuba twubahiriza ijambo Kristo yabwiye intumwa ze igihe azitumye kwigisha inkuru nziza mu ivanjiri ya Luka umurongo umutwe wa cumi umurongo wa gatanu. Ati mu nzu yose muzinjiramo muzavuge mbere na mbere muti amahoro muri uru rugo. Bavandimwe, amahoro koko ni impano y'Imana, ariko rero amahoro ni n'imbuto zera mu bikorwa byacu, zera ku butabera. Ibyo mukanya Padiri umaze kutwigisha abitunyuriyemo. Ubutabera bwacu ni bwa bundi butuma duha buri wese icyo tumugomba, tukubaha ibiri ibye byose, tukubaha agaciro ke, tukubaha
ubwigenge n'ubwisanzure bwe. Ngubwo ubutabera nyagasani adusaba, ubwo butabera n'igihe dukoze igikorwa cy'urukundo tuba twubahirije ubutabera burenze ubwa muntu, nk'uko umuhanuzi Izayi abitubwira mu gitabo cye umutwe wa 58 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 9. Aragira ati, igisibo kinshimisha ni iki ngiki? Kudohora ingoyi z'akarengane, guhambura iminyururu y'uburetwa, kurekura abashikamirwaga, mbese muri make gukuraho ibyashikamiraga muntu byose. Ikindi kandi ni ugusangira umugati wawe n'umushonji, ugacumbikira abakene batagiraho bikinga, wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize umuvandimwe wawe. Bityo urumuri rwawe ruzarase nk'umuseke weya, n'igikomere cyawe kizasubirane bwangu. Ubutabera buzakugenda imbere, n'ikuzo ry'Uhoraho rigumane nawe. Bavandimwe, ngiki cyo nyagasani atwifuzaho. Dukora iki rero imbere y'uyu mwanya duhawe wo gusaba amahoro? Amahoro muri Palestina, amahoro muri Israheli. Twihatire kubaka amahoro mu miryango yacu, twihatire kubaka amahoro mu bigo byacu dukoreramo, byacu bwite cyangwa dukuramo inyungu zinyuranye. Twubake amahoro muri karitsiye zacu, twubake amahoro mu mubano wacu n'abo nyagasani aduha guhura nabo. Abavandimwe, inshuti, babandi twumvise ko bashobora kuba ari nabo tutabanye koko mu mahoro. Rimwe na rimwe hari igihe twumva ko tugomba kubavuga nabi gusa, tukumva tugomba kubacunaguza abo baciye bugufi, cyangwa se kubatunga agatoki. Icyo gihe ntabwo tuba twubaka amahoro, kuko amahoro ni ugusanga uwacitse intege, ni ugusanga uwahabye, ni ugusanga uwahungabanye, ni ugusanga ukosa, kuko amahoro yawe naye birasobetse, ntabwo waba ntibindeba. Twubake amahoro muri kiliziya yacu. Tugomba kuba aba mbere kubaka amahoro mu miryango yacu ya Gikristo, mu miryango remezo yacu, tukayimenya, tukamenya gahunda zayo, tukamenya agaciro ifitiye karitsiye yose. Ngiyi ngabire tugomba gusaba nyagasani, kugira ngo twebwe abakristu tube intumwa, tube abahamya b'ukwemera. Naho ubundi isengesho ryacu risaba amahoro muri Israheli no muri Palestina ryaba nka cya cyuma kidafite ireme kirangira gusa. Tube rero abagabuzi b'amahoro, tugabura amahoro dukomora kuri Roho Mutagatifu, nibwo butumwa bwacu. Ayo mahoro atangirire kuri wowe ubwawe, ubanze uyiyubakemo, uyubake mu muryango wawe,
kandi ejo abuzahura nabo ku murimo wawe muri karitsiye yawe nabo bazabone uhumeka amahoro naho ubundi abo wabwira ko wagize igitaramo cyo gusaba amahoro ntabwo bakwakira ko nawe uyifitemo dusaba amahoro mu isi yacu dusaba amahoro mu burasirazuba bwo hagati kugira ngo nyagasani abo bana be batuze mu mahoro Kristo yabaronkeye mu izuka rye nyagasani Yesu nabane namwe dufata akanya gatoya duturi isengesho rya bucece Imana yacu tuyisabe amahoro muri izo ntera zose tumaze kumva.